operation yacu twese yamaze amasaha 8 hatubaze ku itariki 30 z'ukwa 11 mwaka washize saa 4 za mu gitondo operation irangira saa 12 ngiye nakangutse saa 7 z'ijoro nyine noneho mbyuka iyi kateteri iriho serumenye zicomekanye hano naho hari utundi tuntu dutatu bashyiramo amaserumu naho hari tubiri na sonde hano hafi yaho babaze ko babaganiza urwo rurabo mwereke babaga ahantu hangana nka gutya biteranyije asa n'imetero nka 20 noneho bamara kubabaga ku ruhande bagashyiraho sonde naho hasi bagashyiraho indi ukagira sonde ebyiri kandi ziba ari ndende ukagira serumenye ukagira utundi hano noneho ugakanguka wumva uburibwe nyine ndibuka na operation je nagize amahirwe mvuye muri operation nakangutse bakiri kundoda navuye mu kinyambere sinsumba ziyo najyaga bamo bakiri kundoda baza muganga ni mugabe bimeze bite muhirariye murumva nje mu mutwe wanjye habagamo muhire nose nabaga ndi niwe wanzaga mu mutwe narambwa ati humura ameze neza nta kibazo. Wow, nongeye kubasuhuza aho muri muherereye mu duce twose dutandukanye. Amahoro y'Imana bane namwe. Mureba murabibona ko mfite turabyo aka ntako umuntu nkunda cyane MJ behind the camera of course. Kangaka ntako mutumirwa mbazaniye akangaka ntako mutumirwa mbazaniye. So nukuvuga ngo uyu munsi ntago bisanzwe niyo mpamvu nafashe uduturabyo dutatu kandi abakunda namwe aho muherereye hariyo hose urukundo rukomeze kubabaho mwese. Uyu munsi rumbazaniye couple nziza cyane niyo mpamvu nazaye n'uturabyo couple nziza kuva nabaho no bwa mbere ntabona true love seriously. Iyi nkuru ni muyikurikirana murayikunda cyane. Umunsi ndi kumwe na Jean Claude ndetse na Muhire. Okay, kuvuga ngo baraje batwibwire ubuhamya burambuye bw'urukundo rwabo uburyo bwagenze uburyo bimeze siko bimeze. Nongera kuyibutsa yuko ushaka ahantu gusohokera ahantu hatuje we n'umukunzi wawe cyangwa inshuti zawe wagana Kasakeza rero na ahantu hatuje ushobora kwicara kandi ugafata ikintu cyose ushaka uguwe neza n'uwo mwazanye. Hanyuma iherereye munsi ya Minagri ku cyapa cya 523 aho ngaho harakayira gato ukatamo gutya kibitaka ugakomeza akagugeza kuri Kasakeza. So muhawe ikaze muri Kasakeza. Wow, haha Jean Claude umunsi mukuru w'abakundanye. urakoze Muhire umunsi mukuru w'abakundanye. Murakoze cyane. Nawe tureba umunsi mukuru w'abakundanye. Hanyuma murushaho gukunda ndetse no kurushaho kugubwa neza. Uyu munsi ndi kumwe na couple nziza reka mere kuri side yanjye atwibwire amazina sibyo yonyine niyo musabye. koze nitwa Muhire Jean Claude. Murakoze nanjye nitwa UWERA Ingabire Marie. Amazina ngahe? Ane. Biraza kongora kuyasubiramo yose ariko muri make ndishimiye kubana namwe hano kuri uyu munsi w'abantu bakundanye. Ni ibintu bidasanzwe. Urukundo ni ikintu cyiza. Ndakeka ko mwege mufite experience nyinshi cyane. Hanyuma ndaza kugira ngo muze kumbwira mugitangira kumenyana mwebwe mumaze mwavuze ngo mufite imyaka 8 mukundana. Nibyo cyangwa ndabizi 8 irenga. 8 urenga. Yes. No kuvuga ngo mugiye kumbwira kuva mwatangira kumenyana. Yego. Ikintu cya mbere mwahuriyeho kikabagonganisha gutya. Ese uyu niyo mwaragonganye mu nzira mwagonganiye muri repetition hari ukuntu muhura mugasitara no kuvuga so byagenze gute ninde ndi buhere uyu niyo wabanje gusitara kuri uyu byagenze gute? aho byatangiye muri 2012 hari mu kwezi kwa 7 byibuka. Icyo gihe hari hashize umwaka umwe ndangije amashuri yisumbuye. Hanyuma duhurira muri korali ese twararirimbaga. Hanyuma iyo korali dukinamo kakawete arantombora nanjye ndamutombera. Hanyuma bikomeza gutyo kugeza na none munsi. Bikomeza gutyo mwari abashuti bisanzwe. Hanyuma urukundo rwaje kuza ryari?
nasubiza ariko niwe wabanje cyangwa niwe rwabanje uyu niwe rwabanje kuza niwe wateye step ya mbere uza kumubwira ngo ndumva mukunda sibyo ra cyangwa ufite ukuntu byagenze urumva ko twaratomboranye noneho itegeko cyangwa se byasabwaga nyuma ya kakawete byasabaga ko umuntu utomboye aba inshuti yawe ukamenya ubuzima bwe ukamenya akakumenya nawe noneho ku buryo nko muri korali bibaye ngombwa ko wenda umwe akenerwa nyine wowe kakawete we ari wowe umushinzwe kwa noneho ni wowe babaza amakuru ye wumva nyine kubera iyo mpamvu twese twarasuranye mwarasuranye muramenyana turasurana ninjye wabanje kujya iwabo nyuma ya kakawete ndagenda namubwiye nyine yabwiye n'abo babanaga muri famiye ndabasura nk'inshuti nk'umuntu turirimbana wumva icyo gihe twagendaga introduction ari korali na nyuma nabaza mu rugo kunsura gutyo tuba inshuti za korali epuwi nyuma y'igihe gitoya nubwo twatagiye gukundana byagenze rwo tukagira ngo mukundane nyuma mwabanje kuba best friend murakundana kubera korali sibyo murakundana kubera ko zari inshingano zawe kumumenya kakawete wawe nawe zari inshingano ze kumenya nka kakawete we ku buryo mwasibye kubera iki yasibye niwe babaza aha noneho urukundo rwaje rero gute bose wacu natubwira kuko niwe urumva korali twakinnye kakawete turatombora n'abaduha n'izo nshingano ariko nyuma tukajya dukomeza no guhurira muri korali ariko turanasurana mu rugo hanyuma buri wese y'umuntu iwabo bakakumenya nawe iwanyu bakamumenya mukanahura inshuro nyinshi muba muziranye hanyuma ndibuka ko icyo gihe nabwo yigaga mu mashuri yisumbuye we yarakiga hanyuma nyine akiga ataha akenshi rero yaba avuye ku ishuri akaza akandeba hanyuma yandeba tukaganira hari n'ahantu twakundaga kujya gusohokera tukajya kurya ibintu nyine tutari buvuge gutyo tugenda tuvuga ibirayi n'inyama hanyuma ryarige nawe tukahura n'abandi bantu batatu muri batatu nanone babiri bariganaga hanyuma undi umwe nawe yari umumama ufite umugabo hanyuma nyine dukomeza gutyo tuza no kuva muri iyo kakawete dukora akandi kagurupe gatoya hanyuma iyo gurupe twahora bati couple ya Muhire na Marirene uyu munsi nibo bari utugurire tukagura gutyo hanyuma rero byaje kuba official gukundana nyine muri 2014 nibwo twatangiye kujya twandikirana nyine tugambo twiza rumva twaravuganaga ariko tuba okay ni korali nanjye ndi korali ni soprano nk'abatenoro tukaba na couple nyine isanzwe n'abakakawete ubu rero kuva 2014 kugeza iki gihe ko 2014 urumva ari nabwo yarangije secondaire amashuri yisumbuye hanyuma ahita nakomeza gutyo kaminuza tukajya tuvugana gutyo kugeza na none umunsi ndashaka igihe mwavuze noneho akubwira ati njye noneho ndumva birenze ubushuti wambera fiancé wambera chérie yes I love this ndumva navuze yes mbo ntago biragoye kuvuga ngo itariki runaka cyangwa umunsi runaka nibwo twakundanye twitana sheri shusho ko njyewe aho natungiye telefone n'icyo gihe nkinga nakundaga kumuhamagara cyangwa bakamamagara nyine amazina y'abantu bakundana twarayitanaga mutarakundana ariko ndibutse umunsi umwe nagiye kumusura ariko muri iyo minsi nari ntakigenda iwabo cyane mba nari ndi ku ishuri noneho njya kumusura na tante we ahari tante we ahita yigendera nyine aduseka ngo turi kuvugana yambwiye ko nkunda ariko yanga kubivuga ngo byerure sampusa noneho ariko mbongewe simbizi niba ari ukuba shapu cyane simbizi nyine
amubwiye voilà nanjye ndagukunda none se ntagukunda ntabwo twaba tugendana ntekereza ko icyo gihe kandi byari mu mpera za 2013 twinjira muri 2014 nibwo navuga ko nyuma y'icyo gihe namusuye gutyo nibwo noneho twavuga ko twari twinjiye en couple biba official rero mutangira gukora hagati yacu twembi ariko ntabwo zari zibizi mwebwe mwenyine biguma gutyo bo bazi ko muri aba friend bo muri korali si byo se mwebwe murabyigumanira hanyuma rero biza gusohoka ryari mu biciro official abantu babimenya gute opete igitunguranye abantu babimenye vuba cyane vuba nyuma ufite Muhire agitangira kurwara nibwo nyine abantu benshi babimenye naho ubundi ari mu rugo ntago bari bazi ngo officially Muhire na Marine barakundana kuko nyine n'ukuntu twese twatumeze twashobora guhurira muri korali wenda n'abaye MC nawe ari muri korali cyangwa ari n'indi nama tuhuriyemo ntago bari kuvuga ngo iriya ni couple kako nyine twabanagaho bisanzwe ariko hagati yacu tubizi ko dukundana wenda inshuti zacu za hafi cyane zareba ukuntu tubana zo zigakonfirma ko ari couple ariko kubigira official out byagiye hanze vubanga wow ndabikunze cyane tugiye rero kujya kuri navuga ku gice gikomesha cyane ngira ngo mumbwireho sibyo nkeka ko ndaza kukibaza my brother hano araza kubisobanura byimitse ariko nawe niwe uri butangire n'ubwa mbere mu buzima bwanjye abantu mukurikiye The Blessing Show abantu mukunda ibiganiro byacu ntabona wenda umwana w'umukobwa mutoya witanga agatanga impyiko ye kuyiha umuntu akunda atari uko babana kuko hari n'igihe abantu babana usanga umwe yimye undi cyangwa bikagenda gutya ariko umwana mutoya kiba mu rugo undi w'umusore kiba mu rugo bakiga bose akavuga rero mama ngiye gutanga impyiko ngiye kuyiha uyu nguyu nyamuneka Jean Claude nyibwirira ku giti cyawe warwaye byatangiye gute kurwara kwawe kurwara byatangiye kera igihe ntabimenye kuko ni umuntu utarakunze kurwaragurika mu myaka myinshi yahise ariko mu myaka 3 ishize ni umuntu warwaye indwara iteye ubwoba hanyuma n'isi yose cyangwa abantu benshi baramenya bangirira impuhwe baramfasha baransengera baransura ariko Marirene yabaye umukobwa w'intangarugero kubera ko ibintu yakoze ubundi biba muri filime niho tubona umuntu ushobora gushaka kumurasa undi akamwitangira ukabona arapfuye ariko ni ibintu yakoze nanamushimira kandi nzahora mushimira kuko buriya hari ibintu tuziranyeho njye nawe bifite amateka atandukanye ariko ubu ameze nk'aho ahuye kuko kuba ngenda urumva mfite urugingo rwe yaranyitangiye kandi ni ibintu n'Imana yaha umugisha hanyuma rero natangiye kurwara namenye ko ndwaye muri mwaka wa 2019 ariko byatangiye muri 2018 mu mpera zaho ko natangiye kugira nyine ibimenyetso numva ndibwa hano mu mugongo hafi y'umugongo hanyuma njya kwa muganga bankorera ibizamini bampa na transfer njya kwivuza mu bitaro by'akarere bya Muhima hanyuma ngezeyo naho babona nyine bimeze nabi bankorera transfer njya kwivuza mu bitaro bikuru bya Kigali CHK ngezeyo rero umuganga waho ansaba ko njya gukora ikizamini cyitwa radiography muri radiology basanga ndwaye impyiko zombi Marirene yarabizi kuko na mbere nyine kuva muri 2012 nko nabikubwiye iyo nagiraga ikibazo yarakimenyaga nawe yakibikira akakimbwira yava no ku ishuri bizi ibintu atumva akambwira numva twari tuzira nyine twajyaga duhana amakuru ariko twabimenyaga je nawe gusa akanambwira ati wenda mu rugo bimeze bityo nsengera cyangwa
ngwino nsure nyine tukamenyana amakuru. Urumva rero niwe muntu nabwiraga ikibazo cyanjye, nanjye nkuko yabivuze nabanaga n'abatante babiri barumuna ba mama yapfuye nyine ukiri umwana. hanyuma rero nza kugira n'ikibazo cy'uko narwaye izo mpyiko nibana. Hanyuma rero biba ngombwa ko ari we muntu mbwira nyine imbere y'abandi bose. Izo mpyiko rero ntago na n'ubu n'abaganga bamvuye hashize amezi 2 mvuwe, ntago bigeze bambwira ngo zatewe n'iki, kuko n'ubushakashatsi bugaragaza ko abantu 2 mu bantu 10 cyangwa 20% by'abantu barwara impyiko baba batazi icyabiteye. Impyiko ni indwara urwara ikaguteza n'izindi ndwara nyinshi, cyangwa se ukaba ufite indwara imwe nayo ishobora kuguteza impyiko. Icyo gihe rero urumva muri 2019 narwaye impyiko, nibwo namenye ko ndwaye impyiko nyine bamaze kunkorera ibizamini. Icyo gihe bambwira ko ndwaye ku kigero cya 4. Umuntu ashobora kurwara impyiko mu bigero 5 bitandukanye. Njye nari ndi ku cyiciro cya 4 kibanziriza icyanyuma. Hanyuma rero muganga arambwira ati okay, niba urwaye impyiko zombi biragaragara ugomba kuzajya uza buri kwezi tugagukurikirana, genda umwe ibinini hanyuma ugize tugukurikirane, ariko witegure n'uburyo uzivuza izi impyiko kuko uracyari mutoya kandi ukeneye gukomeza gukora ibyo ukora. Kurumva muganga muba mwaganiriye ukamubwira amateka yawe, ukamubwira wenda ibibazo unafite. Hanyuma arambwira ati rero inama nakugira ni uko wakomeza kwikurikirana, ukaza tukakugira inama tukanagufasha, hanyuma uganashaka n'uburyo uzabagwa. Urumva nakomeje gukomeza kwitabira amarandevu buri kwezi. Hanyuma rero ariko nkagira ntya ko narwaye impyiko ineza umuvuduko w'amaraso, ineza kubura amaraso. Urumva kugira umuvuduko w'amaraso nta nayo ufite ni ikibazo, kuko nari ndi kuri hemoglobine ya 7 yari amaraso make cyane. Hanyuma rero nteza n'ibihaha, umwijima, amara n'igifu. Izo ndwara zose hari igihe zahuraga nkajya mu cyumba cy'indembe. Ntabwo byari bigoye kumara amezi 3 narajya muri Fiancé kuva mu kwa 2, ko n'abaganga benshi bo muri CH baranzi, navuye n'abaganga benshi batandukanye. Ubwo byarakomeje gutyo bigera noneho mu mpera za 2019 nabwo ndongera kugira crise. Mu kwa mbere kwa 2020 mwaka washize nabwo nsubira muri Fiancé. Noneho byari bimeze nabi cyane ko hari hajemo n'ibibazo byo kubura umwuka, ugahumeka nabi cyane ukamara nk'iminota 30 uhumeka nabi. Hanyuma noneho hazamo n'ikibazo cy'uko nagize noneho ikibazo cyo kudasinzira. Ahantu ntuye nakunda kuryama mu ntebe zimeze nk'izi zo muri kasa, kubera ko aho naryamaga nyine mu gitanda mu cyumba cyanjye byasaba ko nshyiraho umusego usanzwe. Ariko rero kubera ko naryamaga ngahumeka nabi umwuka ukabura, byasabaga ko noneho ndyama mu ntebe yegutse ngashyiraho n'imisego nk'itatu nkamera nk'umuntu wicaye yihengetse gutya, ariko mu by'ukuri nshaka gusinzira. Noneho kubera ikibazo cy'ibihaha n'amazi menshi byari byarateye, ntabwo nasinziraga iminota irenze 30, ku buryo Mariya nawe yarabimenyereye nyine. Noneho nk'umuntu yadusura mu rugo yabona ukuntu meza akavuga ati Mariya umuntu wawe arapfuye ngwino umutabare. Mariya nakamubaza ati nuko asinzira. Ntabwo nasinziraga isaha irenze imwe. Ubwo rero nibwo muganga yansabye gusubiramo ikizamini cy'impyiko, ko yabonaga nyine noneho biri kuba bibi cyane. Mu kwa 3 kwa 2019 na 20 mwaka ushize mu matariki ya mbere nibwo bambwiye ngo urwaye noneho ku kigero cya nyuma. Ikigero cya 5 ni ikigero cya nyuma. Umuntu impyiko ze ni nkaho ziba zidakora, kuko ziba zikora munsi ya 15%. Arambwira ati noneho rero uzi n'ibindi ugomba gushaka byihuse ubushobozi bwo kujya kwivuza, ugashaka umuntu uguha impyiko, ugashaka ibyangombwa, ugashaka n'ibitaro. Ibyo bintu byose nta na kimwe nari mfite, kuko yewe navutse njyenyine nta muvandimwe wundi ngira. Nyine mfite aya mama, mfite mukecuru, mfite abatante, ariko ntabwo nari mfite undi muntu twavukanye mu magambo makeya. Urumva ikibazo cyose na Mariyene yarabizi, niwe nabwiraga, cyangwa nkabwira na batante na mukecuru n'inshuti za hafi.
noneho rero umuganga arambwira ati ariko kubera n'ibihe turimo bya corona icyo gihe urumva corona yahisize imirimo irafunze abantu ntibakora na ofisi za leta ntizikora ko hari uburyo minisiteri y'ubuzima nyine nawe yajyaga ifasha abantu barwaye impyiko na n'ubu iracyabikora ariko kubera ko ingendo zari zifunze abantu badakora mu biro byari bigoye kugira ngo abantu bavuge ngo bagiye guhura bige kuri kesi kandi bafite n'izindi kesi biga kuko ndibuka ko muganga nawe yamusabiye ubufasha ku muntu umwe ubishinzwe aramubwira ati rwose ntabwo ari ukubumwima ariko turi mu bihe bibi ntabwo akanama kadesida gutanga inkunga kari guterana ati kandi kubera ko abantu barwaye baba ari benshi akenshi n'amarikwesiti yabo cyangwa ubusabe bwabo hari igihe butinda bukaba bwageza no ku mwaka ubu rero urumva kubera ko ndi no kuri stage mbi bisaba ko noneho muganga ambwira ati urumva n'inkunga ntabwo ari uko bayikwimye ariko kuyibona nabyo biragoye ni ugushakisha ibishoboka kubera ko umeze nabi icyo gihe rero byarancanze na Mariya navuga turabigenza gute ariko ikintu cyadufashije wenda mbere yo kunkomeza n'ibindi numva twari abakristo bakundaga gusenga nyine ko akenshi na kenshi niyo najyaga muri urgence abantu baransengeraga no mu gitondo buriya muri CHK hari abantu bajyaga baza gusenga natwe tugasenga hanyuma twagiye dukomezwa nuko twizeraga kandi twumva ko ibintu byose bishoboka ubwo rero nibwo twatangiye gutekereza uburyo bwo gukusanya inkunga ndetse n'uburyo bwa mbere bwo gushaka umuntu wampa impyiko nagize amahirwe y'uko Mariyene yabinyemereye bigacamo ariko nari nagize n'undi mugisha wo kubona abantu banyemerera kuba bampa impyiko zabo mu buryo butandukanye ko bari bahari banyemereye ariko abenshi nyine twari tutaravuga ngo tujye kuri ya process yo kuba twajya kwipimisha ubu rero muganga arambwira ati ubwo cyihutirwa ni ugushaka amafaranga ariko nanone ukabikorana no gushaka umuntu waguha impyiko ushobora kubona amafaranga ukabura impyiko cyangwa ukabona uguha impyiko ukabura amafaranga ubwo Mariyene ndamubwira okay bansabye ko nshaka umuntu w'impyiko kandi urabizi nyine nta wundi muntu mfite hafi naryo ni ihurizo rikomeye ati ntugire ubwoba rwose ndahari yarabiyambwiye mbere ati ndabisubiramo ntugire ubwoba ndahari tugira amahirwe tugahuza ubwo ni chance yawe nitudahuza buri imana ifite ukundi izabigenza hanyuma rero wenda narakomeza nawe yagira uko abikubwiraho akakubwira n'impamvu yayimpaye umukobwa w'intore cyane ndagira ngo wenda tukiri aho ngaho Marire ndagira ngo mbwire kuri stage yawe nk'umuntu wabanye nawe guhera ku gutangira ko kurwara kwe ndagira ngo utubwire ko gatoya wowe noneho uburyo wabyifashe n'uburyo wabyitwayemo kuko uracyari mutoya sibyo noneho gukubitana nicyo navuga ko ni ikibazo cyaje kigutunguye utabyiteguye sibyo ariko noneho wa mutima w'ubutwari waturutse wa mutima wo kumva ngo sinamusiga no matter what turi kumwe noneho biba ngombwa ndumva wari waragiye no kuba aho yabaga kuko niwe muntu yari afite nta wundi muntu yari afite uruhande kuko yari ibanaga so ndagira ngo umbwire wowe wabyitwaye mute ubwo butwari byagenze gute murakoze mbona ibintu bigoye kubona uko bisobanura direct ariko njye ku giti cyanjye muri kamere yanjye ubusanzwe uko neye iyo niyemeje gutangira iyo ntangiye ikintu mba niyemeje ko kigomba kurangira uko byagenda kose rero proje zanjye zose nuko nzikora rero n'umuntu na muhire nk'inshuti nabanaga nawe nzi ubuzima bwe kandi hagati yacu twarakundanaga cyangwa se twabanaga nk'abantu bakundana ikindi cya kabiri mbizi neza ko mu mutwe nawe sizemo ko ari umuntu nyine ugomba kuza mu buzima bwanjye cyangwa se mfiteho devoir cyangwa mfiteho umukoro mu buzima bwanjye bwa buri munsi rero atangiye kurwara narabirebaga numva twari dusanzwe tubana mu buzima busanzwe ibibazo bye mbimenya n'ibyanjye akabimenya rero nkimenya umunsi wa mbere ko arwaye naravuze nti ararwaye ngomba kumuba hafi nk'inshuti
ngomba kumuha hafi nk'umuvandimwe ngomba kumuha hafi nk'umuntu nkunda ibyo bitatu ndabitwarana kuko numvaga ko n'ubundi ibyo bitatu byose abikeneye rero guhera umunsi wa mbere arwara twaragendanaga nyine ibyo byose nkabijyamo nk'inshuti nkavuga ni niba ari ukujya no kuri banki ndagushaka amafaranga yo kujya kwivuza watabishoboye ndajyayo niba ari ukumukorera isuku ndayikora niba ari guteka ndabikora niba ari ukumujyana kwa muganga ndabikora icyo ari cyo cyose nyine ndisakirifiye mu mwanya wanjye mbimukorera nk'inshuti nk'umuvandimwe nk'umuntu nkunda rero bigeze ku rwego rwo kuvuga gutanga impyiko wumva icya mbere naramubonaga ukuntu ababara uko yaburaga uko asinzira iminota 3 rimwe twigeze kujya kwa muganga umwuka wanze pe no Muhire nawe afite ukuntu yihagararaho ariko kuri njyewe yakihagararaho ku bantu njyewe ndamuzi nyine niyo yashinyiriza nabaga mbibona ko nyine hari muko gushinyiriza nabireba nyine nakibuka ubuzima bwe yarasanzwe akora agira gute kandi ni umuntu uri discipline utavuga ngo wenda hajya mu nzoga no wenda yifata nabi mu kurya no wenda ngo uvuge ngo iki kintu cyaje ni ingaruka wenda zibye asanzwe akora ukabona ibyo nta birimo ntago discipline nkeya yayigize ngo uvuge ngo ni ibintu yiteye burya iyo umuntu yiteye ikintu kumufasha uzi ko harimo n'uruhare rwe muri ibyo ngibyo hari ukuntu ucika intege cyangwa se nako kantu kakubuza kumwitangira ariko iyo uzi ko ibintu byizanye gutyo uravuga nawe siwe kandi nk'umuvandimwe cyangwa inshuti ikintu nakora ni ugufasha aho bishoboka byose rero icyo nicyo cya mbere cyanteye inkunga kumva ko nyine ngomba kumufasha mbifatanyije no gusenga nyine nisanga iyo decision itankomereye ntago yankomereye kuko nyine yari umuntu mbona unakeneye gufashwa kuko akunda gufasha abantu benshi naranavugaga none se ko afasha abantu 40-50 mu buzima bwe bwa buri munsi akunda gufasha abantu benshi bamwisanga wakabafasha njyewe noneho niba nshoboye kuba namufasha nkasova babandi 50 bamwiyambaza cyangwa 100 bamwiyambaza kubera iki ntabikora nabyo bintera imbaraga nyine sinakwikunda cyane rero ikindi ibyo ntibihagije reka mbanze ngushimire umutima w'ubutwari wagize ntago busanzwe pe ngira ngo Jean Claude arabyumva cyane hanyuma arabikubwiye wowe bimubwiye wumva ugomba kubikora kandi uhamya n'umutima ugomba kubikora nta nubwo abishidikanyijeho bitewe ko wari wamubaye hafi wumvaga uburibwe ari kubabara hanyuma uragifasha ariko noneho uri mu rugo ufite ababyeyi ufite uburyo mubanyemo mu by'ukuri ntago wigeze utekereza ngo mu rugo nibabyanga mu rugo ntago mu rugo nibabyanga yigeze iza kubera ko ubusanzwe ukuntu mbana n'ababyeyi banjye ababyeyi banjye ni inshuti zanjye ntago nyine ndi wa mwana cyangwa no mu rugo twese ukuntu baturera ababyeyi baratuzi ari amakosa ari byiza ababizi na personalite zacu mpamya ko bazizi iyo mvuze wenda ngo ngiye gukora iki baranyizera mu byo ngiye gukora kandi babazi ko nyine nabitekerejeho nabikoreye n'ubushakashatsi nyine turi ba bantu tudiskita ntabwo ari ya famiye nyine umubyeyi ashyiraho amategeko abana n'abana bakayakurikiza oya turi ba bantu tudiskita tukavuga dukora iki harabura iki rero cyane ko guhera nko ku myaka 18 papa twese ukuntu yatureze iyo papa na mama iyo ugize imyaka 18 bakubwira ati Marirene cyangwa se n'undi tuvindimwe ati genda mu mwanya wawe gukora gutekereza kuba wowe ubwawe nukenera inama turahari turayiguha icyo utazadukenera tuzakiguha ariko icyo tutazaba dufite uzabibona ariko ntago ari umwanya wo kugira ngo wirimite icyo tutabonye nawe ufite uburenganzira bwo kugishakisha rero urumva ibyemezo barakumva ibyo wafashe bakakugira inama muri kuko ndibuka nanabwira
papa na mama ko ngiye gutanga impyiko papa we yarambwiye ati ni bisanzwe amaraso se ntibayatanga ati n'amaraso barayatanga ni ubuzima aranambaza ninde ndamubwira ni muhire ya nshuti yawe yego ni umukomere na mama nawe arambwira ati sava nta kibazo ahubwo bo barwanya intambara yo kunyumvisha cyangwa se kureba niba process inyumva atari kwa kundi nyine uvuga ngo ngiye kubaka inzu umwana abyuka mu gitondo ati ngende umva nshaka kubaka inzu ababyeyi bakavuga nta kibazo ujya kubaka oya nyine ababyeyi banjye uko babitwaye babaye nk'umubyeyi wakubaza ati simiri hehe bijiri hehe plan iri hehe ese ibyo ushaka kubaka ni ibihe urabyumva nuko nabo ni nk'uko bambeye kandi ndabashimira cyane cyane ari ababyeyi banjye ari ababyeyi tubana bose ndabashimira ko baranyumvise kandi bantera ingabo mu bitugu cyane ko na Muhire ntago bari bamuzi cyane bamwumvaga nk'inshuti yanjye ariko atari umuntu nyine wabanyuze mu maso cyane cyane ku buryo nyine bahita bamwibuka vuba bakavuga aho nuriya nta kibazo umva nyine barabyakiriye bamufasha support ya mbere kunsengera naho bari bakeneye wenda nko kwa provide impapuro z'uko ngomba gutanga impyiko babyemera barabikora rero ndabashimira cyane mbega ababyeyi beza ndumva mbakunze cyane aho barahariho hose hanyuma Jean Claude tubwire kuri side yawe arabyemeye wumvishe wowe nubwo wari uri mu kababaro ese nta wabyakiriye ute ntabwo wigeze uvuga ati se ababyeyi b'uyu mukobwa nibabona ko mbashizeho umusaraba ese ntabwo ndagira ngo tubwire nk'ubwo uburyo wabyakiriye wowe muri situation yawe uburyo wari umeze akimara kuvuga ati nta kibazo ndahari ku bwawe narabyishimiye cyane kuko ni ibintu nyine byanyuze hari hasigaye ko tuzajya kwa muganga tugakora ibizamini ariko nashimiye n'Imana nje nk'uko yabivuze ntabwo nakunze kujya iwabo cyane ko ndumva nagiye iwabo nk'inshuro nk'ebyiri imbere ya 2018 kuko urumva nyine twari abantu dukundana ariko tutarabigira officiel tubiri hagati yacu ariko kuva 2019 kugeza n'uno munsi Marene yarandwaje afite n'akazi akora kamusaba kwikonsantra cyane yakavaga akaza kandwaza kandi iyo urwaza umuntu umukorera ibintu byinshi kuko noneho n'umuntu urwaye impyiko ni umuntu uba ugomba kwitabwaho mu buryo burenze ko hari ibintu byitwa kateteri bashyira hano kugira ngo ukore dialyse cyangwa hano ibyo rero iyo ufite kateteri koga birakugora Marene rero urumva yaranyogeje kwa muganga yafashe ingano z'amahirwe yasasiye ahantu twabaga turyamye yaratetse mu rugo urumva ni ikintu cya mbere cyo gushimira ababyeyi be kuko ababyeyi be buriya nabo ni abakirisitu cyane kandi nyine baha agaciro umuntu mbere y'ibindi byose kuba baramwemereye ngo andwaze kandi urumva nta nubwo bari banzi cyane nta nubwo nigeze mvuga ngo ngiye gukora ibintu biri officiel mbibabwire bo bumvise ko mfite ikibazo noneho bumva ko umwana wabo nawe yihaye inshingano avuga kugira ngo tumushimyegereka ahubwo tumumotive never know turabashimira rero by'umwihariko impyiko rero yarayinyemereye noneho bigeze igihe cyo gukora ibizamini arabikora mbona birahuye ambwira ko byahuye ko nari ndi mu rugo ntabwo muretse gatoya baramufashe nawe baragufashe muragiye nta bwoba bwaje nta kintu cy'ubwoba kigeze kiza twebwe rwose twibereyeho muri ambiance kuva kera ubwoba bwaraje bagiye kukubaga ni ubwa mbere wari ugiye kubagwa ni n'ubwa mbere nari ngiye kwivuza bikaze kereka rimwe nkiri muri segonderi nibwo narwaraga igifu ufite ikintu bari barankoreye kwa muganga na endoscopy bancishijemo rimwe ndwaye igifu nicyo kintu cyonyine narwaye mu buzima bwanjye kubwire reka ntere kuri wowe wenda uyu nguyu yari afite uburibwe sibyo yari afite uburibwe kandi yarazi ko uri best friend we sibyo byarenze sinzi ko nabyita ariko noneho wowe ni ubwa mbere ugiye guca muri iyo situation nta kintu cy'ubwoba cyaje fete njye ikintu cyanteraga ubwoba
nateraga ubwoba no kumva ko nyine bari bunsubize inyuma nicyo cyanteraga ubwoba yego tuvuge nk'urugero nko gukoresha ama exam bakoreshaga ama hepatite ama trace wenda y'amakanseri bagakoresha ama exam yo kureba isukari ufite mu mubiri sida bakareba wenda niba nta diabete hari nta hepatite nta indwara nyinshi zitandukanye no nareba urwo rupapuro ruriho izo ndwara zose ndavuga ati ashobora gusanga noneho bakareba wenda urumva baba bareba stabilite y'umubiri wawe wose n'ahandi hanteye ubwoba ahantu hose twakoze ikiganiro ntabwo nigeze mbivuga sinzi impamvu binje hari exam imwe nagiye gukoresha nkunda kuririmba cyane kandi ndirimba ama classic song n'ama opera ni indirimbo zigorana cyane noneho nari maze 3 jours mfite ariya ndi kwiga ni indirimbo nyine nari ndi kwiga ziba ari indirimbo zaje ndirimba 15 minutes utaraceceka kandi isaba imbaraga opera ntabwo uririmba nta micro ntaki kandi ugomba kuririmba umuntu uri kure cyane nko muri 30 metres 40-50 agomba kukumva rero nari maze 3 jours ndi gukora repetition iri intensive Muhire yari ari mu bitaro ntabwo yari ari mu bitaro twibuzaga dutaha ngo ngende gukoresha ama examen zindi z'amaraso zose zo narabonye ama resultat ko zimeze neza ariko urumva mbere yo uzitanga ugiye gufata ibisubizo ubwo burakwica ukavuga uti nanjye nshaka wangasanga ahubwo mfite ikintu kindi ndwaye ntarinzi ko ndwaye kandi kikaza noneho muri iyi situation nashakaga gufasha umuntu nanjye nkahita ngira ibibazo bikimultiplier ufite ubwo nibwo bwoba nagiraga nta bundi bwoba nigeze ngira noneho icyo gihe ndi nyuma yaho njya gukoresha iby'amaraso iyo birangiye ujya gukoresha ibya body kureba chest niba nta kibazo ifite kureba ibihaha niba nta kibazo bifite kureba impyiko zawe niba ntacyo muri basin niba nta kibazo ufite numva rero njya gukoresha mu gatuza maze 3 jours ndirimba olala mfite ubwoba bankorera exam bampa igisubizo noneho hari ukuntu baguhereza ifoto bakaguha n'ibisubizo byanditse ndabisoma bisomye mbona handitsemo ngo trace ngo z'amashyi ngo mfite ikibazo mu gatuza mu myanya y'ubuhumekero kandi bari kubona bameze nk'utuntu tw'utubyimba mpaye ndareba iyo resultat ndavuga ni karambereye ntabwo bigishobotse ariko nkumva ntabwo ari byo ko muganga asima icyo gisubizo yarambajije ngo urababara mu gatuza ndamugano uhumeka ukababara ndamugano c'est pas possible mwe kuko urumva n'ibyo yari yabonyemo arampereza ati shyira muganga wawe nanjye yakongera dute ndavuga bino ntabwo mpita mbiha muganga ndabanza muganga wanjye wabintumye sirabimuha mbereza undi muganga w'inshuti yanjye ndamubwira wandebeye arandebera arambwira ati uko bigaragara ufite ikibazo mu myanya y'ubuhumekero ndamubwira se ko amasinye yose muri kumbwira yari yarambwiye ngo mfite ngo udukayo sinzi ukuntu babyita terme technique ariko nahise mfata nshyira muri Google ndasoma ndareba ndabona ngo ni ikibazo ngo kiza mu bihumekero kibane na trace ya kanseri ndavuga bino ntabwo ari byo nibuka ko maze 3 jours ndirimba kandi biri intensive ndavuga no mpita mbibwira uwo muganga nari mbajije ndavuga se ko mbaze 3 jours ndirimba cyane biri cyane ntabwo byaba ariyo mpamvu arambwira ati probably yes genda wongere ukoresha indi exam ariko nutuyikoresha aka kanya umare 2 jours 3 jours abari kuzayikoresha njya kuyikoresha ngiye kuyikoresha bwa kabiri mbona nta kibazo mfite ntangaza nyine zirizo umva aho ngaho nagize dute ngira ubwoba ndavuga bishaka kuba bigiye gufailinga ariko ndavuga ntabwo kwako narinzi ko maze 3 jours ndirimba icyo gihe nahise nanabigabanya ndavuga ni kambe mbigabanyije nzongera kuririmba neza nyine ikibazo cyakemutse urumva nyine iyo uri mu mata ya examen bisaba ngo uri pose ko ibintu byose uri pose rero nta hantu nagize ubwoba ngo ngira ubwoba bundi uretse aho ngaho navugaga ngize nk'ibyango ngasanga nanjye ndwaye n'abarwaye azi neza ko ndi yanshimye kumufasha kandi nabwiraga Imana Imana umfashe
ntibifeyiringe kuko umwanya yari afite wari mutoya wo gushaka w'umuhimpyiko wo gushaka amafaranga kandi umunsi uko wiyongeragaho yarembaga kurushaho rero ibyo byose nabireba nkavuga Nyagasani dutabare kuko na muganga yaratubwiraga ati as soon as possible mujye kwa muganga umuntu atabacika kandi umunsi uko washiraga yarushagaho kurema uri intwari pe hanyuma Jean Claude tubwire kuri wowe noneho cyagiye kirageze ibyo ari byo byose wowe wigeze ugira ubwoba se wowe nagize ubwoba mu rugo hari igihe naryamye nkanguka umwuka wabuze neza wabuze ndi guhumeka nabi njya kwa muganga basanga afite umuvuduko w'amaraso wa 205 kandi normal ni 120 gutyo na gatanu numva harengagaho hafi 100 mfite n'isukari nyinshi mu mubiri igera kuri 300 none icyo gihe nagiye kwa muganga rumva nyine nafatwaga nk'indembe ikomeye nkurikiranye n'umuntu wari umugororwa nawe wari waje arwaye twegeranye icyo gihe hashize iminota 10 we arapfa apfuye n'abantu ubu n'ibyo ukurikiyeho kubera ko nanjye twari twegeranye nyine ubwo rero mu gitondo urumva bahise banshyiramo amaserumu menshi banshyiraho n'akantu nyine gatanga umwuka oxygene mbyuka mu gitondo mbona ndi muzima noneho wari waje aherekeje wa mugororwa aravuga ati twari tuzi ko nawe biri burangire icyo gihe nanjye nari mfite ubwoba niho hantu nagize ubwoba ariko ubundi ubwoba nagize ariko mu mutima sinabibwira na Marirene n'avanti birashoboka ko Marirene tutahuza ko nari narakiriye ubuhamya bw'abandi bantu barwaye ko hari igihe babura abantu babaha impyiko ugakomeza ugashakisha ukamubura naho ngaho nagize ubwoba naho ubundi mu burwayi bwanjye busanzwe kujya kwivuza ntabwo nagize ubwoba ko ndi mu bantu batewe inshinge nyinshi ko mbaze inshinge n'abantewe kuva natangira zishobora kuba zirenga nk'ijana kuko ndibuka ko hari n'igihe nigeze guterwa inshinge 30 hafi mu mezi 2 ndikubona ziterwaga kabiri mu cyumweru gatatu mu cyumweru kandi ari inshinge zihenze inshinge nagura ko njyewe nakoreshaga mutuelle de santé ibinini byose nabiguraga 100% ko nari mfite amakarita agera hafi nko mu 10 y'imiti nkanywa ibinini 22 buri munsi hanyuma rero ibyo binini nabyo bikasaba ko njya kubigura hari farumasi yitwa Vine yari imaze kumenya i Remera akenshi najyagayo ukabona nguze fagitire y'ibihumbi 250 hari n'ikinini nanywaga noneho kikamara nk'ukwezi cyangwa ukwezi n'igice kigura ibihumbi 160 hari donc umuti nanywaga wari uhenze icyo gihe nibuka ko na Marirene arabizi baguraga ibihumbi 11,300 donc iyo miti rero yaramenze kandi nayo mu gihe kinini ibyo rero nabyo byanteraga ubwoba ko hari igihe kubera ko ari imiti namwe igihe kinini byasabaga kuba mfite ubushobozi burenze ubwo gihe nsanzwe mfite noneho najya no kwivuza ntabwo nategaga moto byasabaga ko mpamagara imodoka ikansanga ku irembo noneho hakazamo n'ibindi bibazo ku mibereho ya buri munsi donc nabyo bigatera nyine ikibazo ariko tutakwita ubwoba hanyuma rero ariko nakomejwe nanone na Marirene kubera ko ni umuntu warenze kuba n'inshuti none haba nk'umubyeyi niba ari nako navuga kubera ko urumva yamfataga nyine nk'umuntu we ntabwo ari biriya twavuze byo kugufasha gukora amasuku wenda urwaye hari n'ibindi nyine uburyo yaguhuzaga n'inshuti ze abantu bakorana baransuye abo biganye baransuye abamuzi baranyandikiye donc nanjye abanzi hari abantu benshi bari kumbaza nimero ye kubw'umutekano we ntabwo dushobora kwitanga ariko hari abantu nyine bambwira uriya muntu yagukoreye ibintu byiza mu rugendo rwiza rw'abantu bakundana ndetse nuko turi kuri Saint Valentin gusa rwose ni ibintu byankomeje cyane hanyuma ikindi cyankomeje ni uko no mu gihe cyo gusaba inkunga uko nakoze fundraising nawe ari mu bantu bamfashije
kubera ko urumva iyo ukoze fundraising kuri za social media biba bisaba ko umuntu nyine agenda asangiza inkuru n'abandi akenshi igihe nkunda nyine gukoresha social media mu buzima busanzwe ariko hari igihe byananiraga nkaba ndyamye akayikoresha telefone yanjye akabwira abantu noneho twaranabihishe nyine urumva hari groupe twakoze ivuga y'abantu bifuzaga nyine kumbaza amakuru no gutanga ubufasha bwabo akabaza batese Muhire yabonye impyiko nkabara n'iminsi 3 narayibona Mariya nawe ati yego umuntu uzayimuha yarabonetse gutyo noneho kugeza nubwo twagiye kwivuza we navuga ko agiye nk'umurwaza ntabwo nigeze mvuga ngo niwe uzampa impyiko kuko wenda turaza kubivuga ari mu bantu none baciwe intege nuko yemeye kumpa impyiko hari abantu bagiye bamuca intege harimo n'abaganga ariko wenda atari ukumwanga ari ukugira ngo babanze bumve nawe niba koko ibyo yavuze bikomeyeho kandi hakaba n'ikindi kintu cyo kutamenya amakuru abantu bamwe na bamwe baba bazi ko impyiko ushobora kuyihabwa n'umuvandimwe wawe mwavukanye ariko ntabwo ari byo umuntu wese yaguha impyiko mu gihe yakoze ibizamini akabona ko ahuje nawe ijana ahubwo rirenga ibintu by'Imana biratangaje cyane ni ukuri kose twarahuje rwose ariko ndibuka ko ikintu cya mbere badupimye yari groupe sange groupe y'amaraso twarahuje nicyo kizamini cya mbere umuntu agomba kubanza gukora mbere y'ibindi byose icyo gihe yarabimbwiye ngo turahuje nari ndi mu rugo ndavuga ngo hapi ntabwo mbyemeye subiramo bitambwira muganga ni ntabwo mbyemeye nasubiremo asubiramo koko hanyuma nyine tubona turahuje urumva nashimye Imana ngewe akenshi nkunda gusengera mu cyumba cyanjye nta nubwo wenda navuga ngo niyo mfite abantu benshi we nko mu rugo ntabwo mba nshaka ko buri wese agaragaza ukwemera kwe mu buryo bwihariye ko buriya gusenga kwa mbere ni mu mutima ukabwira Imana ko Imana ni umuntu tutabona ariko iyo uratubona nyine mu buryo butandukanye ahantu hose wasengera rero ko hari n'abantu bitwaza gusenga hari abantu bagiye baza kunsengera bamwe na bamwe wenda sindi buvuge amatorero yabo bakanca intege bakambwira ngo ibintu urwaye ngo ni iby'umuryango wanyu ngo kuko mu buzima busanzwe nk'uko yabivuze nsanzwe nkora ibikorwa byo gufasha mfite organisation nashinze ifasha abana babayeho mu buzima butandukanye bugoye aho tubafasha cyane cyane mu kubona uburere bwiza n'uburezi tugafatanya n'abantu kubishyurira amashuri kubaha imyambaro kubaha ibikoresho by'ishuri no gusura imiryango yabo urumva rero hari abaje bakambwira bati ibintu ukora ushobora kuba ukoresha ikimenyane urumva kandi urumva ifite organisation ntabwo ufata ibyemezo wenyine ati bari abana rwose harimo abantu urenganya ati ibintu urwaye n'iby'iwanyu ati ibintu urwaye uriya mukobwa atera umwaku donc urumva hari abantu nyine umuntu aba yaraciye mu bintu byinshi ariko ikintu cyadukomeje nyine nuko ngewe nubwo nabaga ndi ku mwuka kuri oxygene nubwo nabaga mfite izo kateteri hano n'amasonde hano njye numvaga ko nzakira nari mfite icyizere nyine ko hari igihe najyaga no mu bitaro no munsi ndi kuri Fiancé nkagenda nka saa 10 saa 9 z'ijoro nkaba ndi nko kuri WhatsApp abantu navuga ati ndi muri Fiancé ndi ku mwuka nkahita mbona nka message nk'igihumbi komera bimeze bite ko nyine nakundaga kwa updating abantu guha amakuru abantu n'uburwayi bwanjye ko bari bamaze kubimenya kandi basanze banzi muri ibyo bikorwa bitandukanye hari n'abandi banzi aho nsengera bwiza rero gutuma numva ko nubwo nziranye n'abantu kandi si jenyine wari urwaye icyo kibazo cy'impyiko ariko buri iyo urwaye wizera Imana kandi wumva ko ibintu bishoboka akenshi urabitsinda turashimira Imana rero uno munsi ko tumeze neza kandi niba hari abantu bishimye cyane muri uyu mwaka ndimo hashize iminsi ine ngize anniversaire urumva ndi mu bintu byinshi wamaye n'akarabo noneho tugaruke ku mugiye muri operation noneho famiye ngira ngo zose zari zihari babajyana we ofete tujya muri operation ntabwo yabereye mu Rwanda kuko mu Rwanda ntabwo bakora operation y'impyiko icyo bakora ni dialyse yonyine urumva nyuma ngo wenda twibanze kuvuga iby'uburwayi gusa ariko nyuma tumaze kubona ko duhuje
tuhuje IMPYIKO twagiye ku rugamba rwa kabiri rwo gushaka ibyangombwa yego no gushaka n'ibitaro twashatse mu bihugu bitandukanye ariko ko twe turi mu gihe cya covid urumva kugira ngo hamwe ahenshi n'imipaka ifunze n'aho idafunze wabaza bakakubwira ati ntabwo turi buze ntabwo twakira abarwayi nimunaza tuzabashyira kuri dialyse ntituri kubaga kubera covid twabajije ahantu henshi hatandukanye pe mu Buhinde ibihugu byinshi ariko tuza kugira amahirwe tubona muri Egypt mu Misiri noneho tuvugana n'umuganga umva no mu Misiri naho haba ibitaro byinshi bitandukanye tuza kubona umuganga turamubaza tumaze kumubaza aratwemerera ko batwakira duha bije yabo umva iyo bije ni nayo twagendeyeho turi gusaba ubufasha tugira imana nyuma y'iminsi ine tubona ubufasha bw'amafaranga nyuma noneho tujya gushaka ibyangombwa amaviza viza nazo tugiye kuzishaka ambasaderi abaza kugira impungenge nk'iz'undi mubyeyi aravuga ati ko mbona abo bana bose bakiri batoya bagiye mu gihugu batazi n'ubwa mbere nanjye n'ubwa mbere nari mvuye no mu gihugu njya kure ubundi nari naragendera muri Uganda nkagaruka Muhire we yaragiye avoyaje ahantu hatandukanye ariko urumva kugenda nk'abarwayi tugiye ahantu tutazi nta muntu dusanze kandi tuzagenda turi babiri twenyine umurwayi n'umurwaza obe niko byagenze nta murwaza wagiye twagiye n'umurwaza aza no kuba umurwayi mana Kristo ku musaraba urumva ntabwo ufite imiryango yacu ukuntu imeze ngo wenda abantu bagenda babaho ubuzima butandukanye ntabwo ari za famiye uvuga ngo zifite ubushobozi buhambaye bwo hejuru ku buryo nyine twari kwirihira ibintu byose urumva rero niba uri gusaba n'ubufasha usaba ubufasha bw'ingenzi bw'ibintu by'ingenzi amafaranga yo kwivuza ndumva ari nayo twari twasabye wenda mu ma savings ya Muhire n'ayacu twese tugerageza nyine gushaka azadutunga n'ibindi byose noneho urumva ntabwo twari twemerewe gukora ibintu birenze nyine ni kwa kundi uvuga ngo ndi kugendera muri bije ikemura ikibazo mfite rero urumva ntabwo twari gushyiraho umuntu wa gatatu wo kuduherekeza ngo agiye kuturwaza urumva na situation uko yari imeze nyine byari harimo kwigomwa cyane urumva tujya gusaba ibyangombwa ambasaderi abanza kugira izo mpungenge batinda kuduhereza ibyo byangombwa ariko bari kureba se aba bana niba bagiye ntawe umurwaza umwe ararwaye n'indi uzabitaho babanza nyine gushakisha ubwo buryo babona ntibishoboka noneho ambasaderi turamushimira cyane ambasaderi w'u Rwanda wo muri Egypt mu Rwanda yego yageze abona nyine ko biri gutinda dushobora kugira risike noneho yo kuba icyo kibazo cyakemuka umurwayi atagihari kuko umunsi uko wiyongeraga uburwayi bwariyongeraga yego tugize imana tubonye avuye kuri oxygene ariko yanideside baduhaye iyo viza atarava kuri oxygene fete icyo gihe twarababaye ko twamaze igihe dutegereje iyo viza iraboneka iboneka tuzi ngo tuzagenda kwa kabiri no ku cyumweru nimugoroba twarangije gupanga ibintu byose twakoze amavalize ngiye kumureba mbona ameze nabi pe ubwo urumva amaguru yarabyimbaga agahumeka nabi ndamuga Muhire rero basi oya nabonaga ko twagenda icyo cyizere tugifite twese ariko ndavuga nti reka tujye kwa muganga uyu munsi dimanche wenda bagukorere baguha imiti kurumva imiti utahana mu rugo ntabwo ibiri très fort niyo bagukorera kwa muganga ndavuga nti tugende kwa muganga wenda urare mu bitaro bakongerera oxygene banaguhereze amakarma agabanya amazi mu mubiri noneho wenda birajya ku cyumweru kwa mbere kwa kabiri nko mu masaha yine tuzava mu bitaro tuhita tugenda tuba ari byo dupanga icyo gihe ariko nabonaga meze nabi pe navuga ni umuntu twageza kwa kabiri
ntari shuwa ko ibintu bizaba bimeze neza cyane ubwo tugenda kwa muganga gutyo tuhageze ati ntawe tuba saturasiyo iri kuri 65 mwaba mumujyana icyo gihe cyo nongeraho taribagirwa kumva nagiye mpumeka nabi abaganga bakeka ko ndwaye corona banshira mu kato kubera ko nyine nari mfite ibimenyetso by'umuntu urwaye covid guhumeka nabi kugira umuriro noneho abaganga nabo ntiwabarenganya ariko amahirwe nuko urumva kujya mu Misiri byadusabaga ko twipimisha na covid twari twaripimishije nyine kandi urumva twari dufite n'ikindi cyemezo kimaze iminsi 2 kimaze umunsi umwe kigaragaza ko tuzanda kuwa 2 ko cyangomba kumara 5 nababwira ariko nayo ndwaye ngiki cyemezo ngo yango turasubiramo turebe ushobora ko wayayanduye banshira mu kato namaze iminsi 7 urumva noneho n'indege iradusiga noneho Mariyene yaranababwiye bati umurwayi yarwaye ariko ntabwo twabashije kugenda bati tuzabaca amande y'500 nabyo biratubabaza nyine kubera ko twari twaguze n'itike zihenze kubera covid amatike yaruriye hanyuma noneho biza kumara ngombwa ko tongera kumara ukundi kwezi hano bakimvura kuko n'icyo gihe nakomeje kurwarangira n'ibibazo byinshi biza no kurangira nkoze dialyse ko nari naratangira dialyse ntangiye dialyse banzaga ko ngomba kumara igihe ko n'amaraso yari yarongeye kuba make cyane mara ibyumweru 4 kuri dialyse na visa yarabonetse bari baduhaye amezi 3 twagiye hasigaye ukwezi n'ibyumweru 3 Mariyene yari yarasabye konja hakora bamuhaye amezi 3 twagiye hasigaye kumwe n'igice donc bitubera challenge ku buryo twanagezeho bikaba ngombwa ko Mariyene twongera kumusabira konje tunashimira ahantu akorera ko nawe urumva bamubereye abantu beza ntabwo bavuze ngo ni umuntu ugiye kuduhombya ndetse n'umuganga watuvuye mu Misiri nawe yamusabiye nyine recommandation twarabimubwiye donc ni ibintu nyine ubona n'urugendo narwo rutari rworoshye byangombwa byaratinze no kujya kwivuza aho tubiboneye biratinda tugeze no mu Misiri nabwo ndi urugendo rutari rworoshye twagiye tujyanye ari we muzima uyarwaye ariko icyo dushimira Imana warwaye mutwara nk'umurwayi ariko turashimira none hari umumama nshimira cyane ndamushimira pe fari turumva tumaze kubura ibyangombwa n'indege yanze kudutwara kandi muganga ari kutubwira ati umuntu arabapfana wumva nawe byagezeho nyine biranga pe tumwe twandika kuri Twitter turasaba ati mwaduhaye ubufasha yego turabizi turi muri covid ntago abantu bari gukora ariko mutukorera ubuvugizi basi tubona indege ibasha kumutwara kuko uko biri kose ntago turatwara umuntu agiye kwivuza ngo agende ari muzima ntago bishoboka umva tubavuga kandi plus dutinda plus yanaducika dusaba nyine minisante ngo iduhe ubufasha bagerageza kudufasha ariko nyine urumva tubwira mwihangane basi agire stabilité abazabona agende nyine ubwo atajya kuri dialyse babanza kumustabiliza nyine kugira ngo tubone uko tugenda no muri iyo trajemo hagati turi muri CHK hari umumama wamamagaye muri Cairo umunyarwandakazi ndamushimira pe ampamagara tukiri muri turi kwa muganga umva tukiri muri iyo traje yo kubura ibyango kubura indege amarende naki arambwira ati rene bite ni byiza nabonye muri gusaba ubufasha ariko nta bufasha mfite mbaha gusa cy'umunsi mwadesize kuza uzambwire nzabafasha urumva nyine ahako nabwo numvaga ariko akunda umuntu ashaka kuguhamagara kubera ibibazo urimo ariko yaradufashije pe kuko tujya guhagurukana namubwiye tugira Imana dusanga ku kibuga yambwiye ati nimujya ku kibuga cy'indege murasanga umuntu bategereje urumva ajya no kutubariza ahantu twasabye hotel twabamo nyine agenda adufasha urumva twageze ku kibuga cy'indege dusanga uwo muntu ahari tutanamuzi deje urumva nawe nari ntaramubona ariko agerageza kudukurikirana ubwo aratujyana tujya muri hoteli bukeye tuhita dutangira no kwivuza tugitangira kwivuza nyine kwa muganga baratubwira ati yego umuntu arwaye ariko tugomba gutangira azero gutangira ama examen gutangira impapuro z'uko nyine wemera kuzamuha impyiko kandi urumva byose twaranabishatse hano mu Rwanda ariko biba ngombwa ko tugeze na hariya tugomba kubisubiramo
tugatangira azero kwivuza ngo agenda adufasha uwo mumama akomeza kugenda adufasha mu byo twakeneraga adufasha nyine kumenya ahantu haherereye ibitaro rimwe na rimwe bakanatwara bakaza kudufasha kudutwara turamushimira pe ko yatwitayeho kandi nawe urabizi abantu bo hanze ntabwo ari nko mu Rwanda wenda umuntu ashobora kuba ari aho atafite akazi cyangwa adafite ibintu byinshi akaba yakubonera umwanya wo kukwitaho hariya umuntu urwaye iminota 5-10 aba yigomwe ibintu byinshi cyane nta bakozi baba mu rugo ngo uvuge ngo nava ku kazi afite umukozi uri mu rugo uri bwite ku byo mu rugo wenda anyaruke ariko baritanze iyo famiye yose yaritanze iritanga cyane tubera ababyeyi mujya kubagwa cyangwa bajya kubakora iyo operation ninde wabakurikiranye fete urumva nabwo niwe urumva twagiye ubundi twaribanaga muri apartment twagezeyo tuva muri hotel tujya kuba muri apartment hafi y'ibitaro ngo tukikorera ibintu byose akajya kuri dialyse nkamujyanayo tugataha ariko habura nk'iminsi 2 ngo tujye gukorerwa operation nyine urumva yadusabye nimero zabo mu rugo yabwira nyine uko byagenze noneho nawe umva n'ubundi ugiye gukorerwa operation bisaba ko buri wenyine yego cyane ko no mu Misiri yego nk'umuturage waho yabona umurwaza ariko twebwe n'umwe yaragiye ufite twaraye mu bitaro le 30 le 29 le 30 bari butubage tugenda turi babiri still ariko urumva twari en contact nawe mva bukeye tugiye kujya kwinjira muri operation turamuga tugiye muri operation urumva we yarari no mu kazi tari kuboneka tukorerwa operation nyuma ya operation Muhire we ntiyari yemerewe gusurwa nase mujya mu byumba bitandukanye we yarari izore urumva abari fragile n'umunana nanuza umubiri uba wagiye hasi kandi ubundi usanzwe uri hasi rero barabizora cyane ngewe nyuma ya operation bukeye yaje kunsura baramwemereye ko aza kunsura ngo ari ukomeze ako na Muhire tuza kubona telefone nyine turavugana twumva bimeze neza ariko urumva byabaye equipe yacu na muganga no mama muganga we turamushimira cyane nawe twamugezeho arebye ukuntu tumeze ahita tuhindura abana be abana be yatubera umuganga mwiza cyane muganga rwose umunefrologue mwiza Mustafa Wafiki umuntu wese urwaye impyiko rwose namwifuriza ko yamuvura kuko ni umuganga mwiza wigomwa ibintu byose ukabona ko nyine afite uwo mutima byagutwaye igihe kingana cyo kugira ngo ukiri uve ugiye kureba noneho Jean Claude fete njye namaze mu bitaro iminsi 3 umunsi wa 4 nemerewe gutaha ariko nyine urumva muganga Mustafa namubwiye ntabwo ngenda narebye mbona arabimusabye arabinyemerera ngiye ku munsi wa 4 nagiye kumureba yumva gukomeye muri wowe nari nkomeye ari kurumva uburwaye hano hose barahabazi ari igisebe itagenda neza ubabara useka ukababara guseka kwitsamura byari ikibazo guseka kwitsamura gukorora yene nk'umubyeyi wabyaye umeze gutya wigengesera ibintu byose ariko ikintu cyankomeje ndibuka na operation njye nagize amahirwe mvuye muri operation nakangutse bakiri kundoda navuye mu kinyambere sinsumbazi yo najyaga bamo bakiri kundoda baza muganga ni mugabe bimeze bite Muhire ariye murumva njye mu mutwe wanjye habagamo Muhire ahantu hose nabaga ndi niwe wanzaga mu mutwe narambwira ati humura ameze neza nta kibazo ubwo ariko bahita barangiza kundoda bari gufunga ubwanyu bitamanuka none manuka ndabyibuka ko nari nkanuye ngeze no muri chambre nagira ubuzimana mtasanga aho nasize telefone ndayifata mbwira abantu tuve muri operation na muganga itambwira ati nta operation yagenze neza impyiko yatangiye gukora urumva kuko nyine iyo bakimushyiramo mu minota mike bahita bamenya ko yemeye gukora cyangwa yakoze rejection kuko nayibaho
kandi habayeho rejection ubwo urumva habaye izindi complication rero twagize imana bitabikora ngati soit stable rwose ameze neza utita twemforma n'uwo mama nawe ariko yari yavugishije muganga ubwo nyine ibyo kurwara ubundi byari bishize navuze Yesu alu birashize hasigara yuni watinze mu bitaro Jean Claude njye natinzemo wamazemo igihe kingana kugira ngo noneho ugaruye imbaraga nyewe namaze iminsi 10 ariko naje kugira ikibazo ko bya binini nanywaga hano niko abaganga bambwiye byaneze ubundi burwaye ko jye nabazwe n'inshuro ya kabiri ko operation yacu twese yamaze amasaha 8 hatubaze ku itariki 30 z'ukwa 11 mwaka washize saa 4 za mu gitondo ko abantu bo mu Misiri bakora akazi saa 4 batangira saa 4 bagafunga saa 11 ariko kwa muganga ho nyine buratinda hatubaze saa 4 operation irangira saa 12 ngiye nakangutse saa 7 z'ijoro nyine icyo gihe ko bari n'abaganga benshi ko nabyo yanteye n'ubwoba njya gukora operation ko twagiye twisekera ariko nageze aho babaga asanga abaganga 12 ndavuga ati kandi umwe agafata ukuboko undi agafata ukuguru inda mu maso ariko nyine ndakomera kubera ko bagutera ikinya kimaye umwanya barambaze urumva nayo mfite kateteri hano noneho mbyuka iyi kateteri iriho serumenye zicomekanye hano naho hari utundi tuntu dutatu bashyiramo amaserumu naho hari tubiri na sonde hano hafi yaho babaze ko babaganiza urwo rurabo mwerenge babaga ahantu hangana nka gutya biteranyije na santimetero nka 20 noneho bamara kubabaga ku ruhande bagashyiraho sonde naho hasi bagashyiraho indi ukagira sonde ebyiri kandi ziba ari ndende ukagira serumenye ukagira utundi hano noneho ugakanguka wumva uburibwe nyine ukabona n'abantu noneho abarabu bavuga icyarabu gusa twirinze kuvuga ko twagize n'ikibazo cy'uko ururimi narwo rwatugoye kuko tuvuga igifaransa n'icyongereza n'ikinyarwanda byabaye ngombwa ko dushaka n'umuntu usobanura ariko kwa muganga rimwe na rimwe Mariyene yakoreshaga telefone kugira ngo akoreshe Google Translator ubwo rero namaze iminsi 10 nagomba kumaramo iminsi 10 none kuko iyo sonde nayo ifite mu rubavu imwe yari gukuramo amazi indi ari kugira ngo ikontrole nyine uko inkari ziza kugira ngo babone ko operation yagenze neza naje kugira ikibazo ruko sonde nari ifite isohora amazi nari ifite amazi menshi mu mubiri buri munsi yabagamo litiro 3 kandi abaganga bakavuga ngo sonde ikuramo amazi bayikuramo ifite mililitiro 50 tuntu duke cyane tutakwirwa no kurwara ubwo rero noneho bigeza ku munsi wa nyuma wa 10 muganga arambwira ati ufite ikibazo cy'amazi menshi iyi sonde urayitahana tuzakomeza tugukurikirane kuko ugumye maha twaguca andi mafaranga menshi kuko twagize n'ikibazo cy'uko twatangiriye ya zero twatangiye bundi gushya noneho bije twateguye kuba hafi kabiri ubwo rero biza kuba ngombwa ko tugwa no muri manka noneho umunsi wa 10 ugeze rero tugira n'amahirwe wa mama yari ahari nyine aravuga Mariyene arababara nawe babazwe nta warwaza undi mfite akazi nta mukozi mfite ariko byuze muze mujye mu rugo nimbona kanya nzanza mbarebe kuko twabaga no muri appartement na budget yadushiranye donc biba ngombwa rero ko tujya kubaho ngaho Mariyene we yabanje hanyuma ku munsi wa 10 ndataha ariko tugira ikibazo cy'uko iyo sonde yagumye kumeramo amazi yamaze ibyumweru 3 hakivamo litiro zirenga 2 ubwo rero ibyumweru 3 bishize maze kubagwa urumva twabaze 30 hageze ku itariki 16 z'ukwa 12 bikivamo iyo tariki niyo ubwo visa zacu zari zirangiye no itambwira muganga visa zarangiye amafaranga yaradushiranye tugomba gutaha ngo twari tubajije amakuru muri ambasade y'u Rwanda baratubwira bati iyo umuntu arengeje iminsi 14 nta visa afite bamuca amande menshi kandi muracyarwaye wenda dushobora kubavugira ariko ntabwo mwamara igihe kinini ngo tubone natwe ibyo tuvuga urumva kandi kuduha indi visa yo gutaha nanone ni ikibazo ubwo rero mbwira muganga ndamubwira ati rero yewe ibyo by'amafaranga n'ibyo bya visa ntabwo bindeba
icyangombwa ni uko ukira kandi ugasubira mu gihugu cyawe uri muzima. Ati hari uburyo bubiri, ubwa mbere ni ukongera kukubaga aho twakubaze ko hano nyine bambaze ngiye gutya hano ubu mfite impyiko 3. Mariyane yampaye impyiko za zindi zanjye zidakora ntabwo bazikuramo kubera ko urumva byasaba ko bakubaga ahantu habiri. Rero barazifunga bagafunga imitsi bakaziboroka ku buryo nta kibazo bigutera bagashyiramo n'indi ya gatatu. Ubwo rero biba ngombwa aravuga ati hari uburyo bwo kubaga kandi iyo babaze kubera ko baba bavuga nyine hari uburyo bubiri ishobora kwemera cyangwa ikanga. Aho babaze bateraho grafeze nka 60 zegeranye. Urumva iyo bakikubaga koko muri iyo minsi bagukurikirana 10 baba bari kureba progress niba nta kibazo niba bitagira ikibazo bagivutse ikibazo ntabwo urumva bakudoda nk'umuntu warangije operation bafungaho kunuka nazo zibaze nta kwinyeganya nihagira ikibazo bahite bazikuramo. yarambwiye ati hari ukufungura za grafeze ko bakunje umubiri bagateraho grafeze kandi ziba zifunze cyane ko no kuzikuramo nazo zirakurya ko ziba ari nka 60 nta nubwo bazikuriramo rimwe uko byakujya ko nta kinyana baba bagushyizemo abandi bagakuramo nka 1/3 ejo bakazongera n'ejo kundi. Ubwo rero biza gusaba ko ambwira ati ari gufunguza za grafeze tukaherezamo amatiyo 3 kuko ufite ikibazo cy'uko ufite amazi menshi ariko yatewe nuko imiti wanyweye yakugizemo infection ikora ikintu kimeze nk'inyama niyo itera amazi. Turafungura twoherezamo amatiyo tuvoma amazi ariko ikibazo ni uko ishobora gutera infection ya mpyiko twaguhaye none ikanga. Ati kandi urongera gushyira amafaranga ya operation ko nuko ati cyangwa uburyo bwa kabiri tukakubaga mu rundi rubavu twoherezamo amatiyo nabwo tukavoma. Ati ubwo nibwo nakubwira bumeze nka endoscopy. Atari kuko gihe yanamanje kumbwira endoscopy ngira ngo ni nka yindi dukora hano mu gihugu cyacu abantu se ubwo bazoherezamo amatiyo bavoma amazi gute ariko arambwira ati ntabwo ari endoscopy nk'iyo ngiyo ati bashobora kuba babyita periscopy ntabwo nibuka uko yambwiye. Ubwo rero ati kandi yabitubwiye 5 z'ijoro ko viza zari zarangiye nyine 5 z'ijoro ati kandi umunsi uze kugira ngo ejo bazaba ati nabwo urongera gushyira andi mafaranga menshi. Turi twaricaye turavuga se yarya ubundi ibintu byo twandikiwe cyangwa ubwo rero turamubwira ko nta kuntu uko urumva na savings zacu zari zarashize na Mariyene wenda ntabwo agira ngo nanamushimira hari ibintu tutagiye tuvuga ahandi. Mariyene byabuze nawe afata salariye tukayikoresha kugira ngo nyine ikibazo gikemuke ko nanjye savings zanjye akenshi zari zigiye no gushira ko nanone hari n'imiti umuntu agomba kunywa ngenda cyari ku miti ngomba no guhoramo ari nawe yarayirangije. Twaravugaga tugomba gukora stock y'imiti ariko biza kurangira n'amafaranga twabikiye imiti tuyakoresheje muri operation ya kabiri. Ubwo rero ndo operation yabaye le 21 umva twari tumaze iminsi yabaye le 23 twari tumaze indi minsi 7 abaga hano atubura ahantu 3 boherezamo amatiyo 3 bavoma amazi bakuramo n'inyama bahereza Mariyene agategera ibintu byanyu. Abanyamisiri baba bashaka kwereka ko ibintu byose babikoze. Abanyamisiri ukuntu bakora bafite demokarasi ni demokarasi cyane iki ni transparency irenze. Ni ukuvuga ngo ikintu agukoreye agikukora anakikubwira nabashima rwose ukuntu bavura ntago nyine ari bya bindi wajya muri operation ugasohoka mutazi byabaye nuzi icyo bagukoreye icyo bakuyemo arabikubwira nk'icyo gihe Muhire we yarakiri mu Kinya aragenda asohokana akabolo karimo amazi amarikide bamukuyemo n'ako kanyama gato ati dore ngibi ibyo twamukuriyemo mena ari fine tujye kumufunga mutware nta kibazo gifite wasubira cyane. Impamvu nuko ibintu byo gutanga impyiko urumva ni ugutanga ubuzima cyangwa urugingo. Hari ababikoramo business bakagurisha impyiko none ugasanga mujyanye na Mariyene baramubaze kubera ko ndi mu kindi kinya bamaye impyiko y'undi muntu iye barayegumanya donc baba bagira ngo rero bigaragaze kuko byaranatugoye twavuye mu Rwanda twarashatse ibizamini byinshi yanyemereye n'impyiko biba ngombwa ko tujya mu buyobozi bwa leta kubisinyira noneho rero no mu Misiri badusaba ko duca no mu nzego nyinshi kugira ngo nawe tubishaka. Ubwo rero bagira ngo nyine batubwire ko ibintu badukoreye ari ibyacu nta wundi wajemo kandi
twari dufite n'impapuro zitwemerera ugize n'ikibazo n'ubu wasubirayo ukerekana nyine izo mpapuro. Ubwo rero bambaza ari saa 10, bwa kabiri bambaza ari saa 10, operasiyo yamaze amasaha 3, saa 1 nari ntashye. Ndi muzima, ariko icyo gihe nyine urumva nari nzi ko ngiye kubagwa, hari ikanzu y'abasilamu nari natwaye. Ngewe mu buzima busanzwe ndi umukatolike, ariko nemera ko amadini n'amatorero yose asenga Imana. Ntabwo navuze ngo ngiye nk'umusilamu, nta nubwo navuze ngo ngiye nk'umukatolike, abantu ni umuntu wemera Imana ugiye kubagwa n'abantu. Kuko iyo ngenda nkurikije idini sinari kujya no mu basilamu, ko mu Misiri ni abasilamu. Ubwo rero byaradufashije ko twakomeje no kugirirwa n'amahirwe, tugahura n'uwo mumama wadufashije cyane, akanigeza no kuri famiye ye, n'abana be bakadukunda, kugeza na n'ubu baracyaduhamagara. Donc ni ibintu nyine uburwayi bwanjye bwajemo Imana buzamo n'abantu, ku buryo nanjye na n'ubu akenshi nkunda kwandika. Njye na Mariyene turabanditse. Yandika poeme, akandika n'imivugo, njye nandika ibitabo, nkora n'amafilime. Donc ni ibintu byinshi, urumva hari ibintu byinshi duhuriyeho. Visa baje kuyibaha cyangwa barabasabye? Visa ntabwo bayiduhaye, ahubwo nyine twakoze ku buryo tutarenze ibyumweru 2, kuko kandi hari n'ikindi kibazo cy'uko Misiri ni kimwe mu bihugu bifite abarwayi ba COVID benshi. Bavugaga ko muganga yatubwiye ko bishoboka ko bashobora gufunga ibibuga by'indege mu mpera z'umwaka. Ubwo rero bamaze kutubaga kuri 23, 24 tujya kwipimisha COVID, kuko nahise mbwira Mariyene reka dutahe. COVID nayo irahenda, mu Misiri niyo umuntu umwe ni hafi $200 kwipimisha COVID. Kubw'amahirwe dusanga ntiturwaye. Hanyuma noneho kubera ko twari twaragiye mu kwa 10 tubwira Ethiopian, ikigo cy'indege cya kampanyi y'indege yari yadutwaye, tuzagaruka nyuma y'ukwezi ko bitaro, niko byari byatubwiye. Numva byabaye ngombwa ko tumara amezi 2 hafi n'igice, noneho tuza kubwira indege ngo ihindura amatike. Bati muratanga amande, mwaratinze. Turayatanga, hanyuma noneho duhamagara n'umuntu bishinzwe ngo aduhindurire amatike kuri 25 tumaze kubona ibyemezo bya COVID kuri Noheli, kuri Christmas. Twebwe Noheli yacu twahiriye nyine nk'ibisanzwe, ariko ntitwigeze duserebura. Twaraserebuye nk'abantu bari bakize, ariko twari dufite n'ubundi izindi struggle. Hanyuma rero tubwira uwo muntu, aratubwira ati imyanya irahari ejo ku wa 6, ariko ndaje mbasabire nyine ndaza kubasubiza. Kuva mu gitondo yadusubize saa 1 z'ijoro, aratubwira ngo amatike yanyu arahari, ariko harahara saa 4, muragera ku kibuga saa 4. Ubwo rero urumva twari dufite amasaha 3 kuva mu rugo tujya ku kibuga. Hanyuma biba ngombwa rero ko tubanza kudekarara nyine, kuvuga ku rubuga rwa Minisiteri y'Ubuzima hano ikigo cya RBC ko tugiye kuza kandi turarwaye COVID. Turabyerekana, itike iraboneka, turaza tugera i Kanombe twipimisha indi COVID, twishyura n'amafaranga yo muri hoteli. Tugera mu rugo ko turi bazima twahageze, twirinze kuvuga ko tugiye kuza. Ubundi ibintu byacu twarabicecetse. N'ubu nuko ari inkuru nyine ishimishije tugira ngo tubwire n'abantu bumve ko Imana ikura n'abantu ahantu kure, ariko nanone n'umuntu ashobora gukunda mu buryo burenze. Ubundi mu buzima busanzwe ngende umuntu wakunda gukora ibintu bikamenyekana, ariko njye simenyekana. Ariko byabaye ngombwa nyine ko menyekana, buriya n'ibintu Imana iba yashatse. Nuko rero ndibuka ko icyo gihe twageze hano ku wa 6, hanyuma nimugoroba tujya muri hoteli, tugira n'amahirwe ya RBC icyo gihe dusubiza mu gitondo kare saa 3. Mbwira Mariyene rero ikindi twakora mbere yuko tujya mu rugo, tujye gusenga. Tujya gusenga. Icyo gihe hari umushoferi ukunda kudutwara, turamuhamagara, twara ibikapu byacu n'amapasiporo ushyire mu rugo, twe tugiye gusenga. Turagenda nyine, ko mu rugo hari surprise kwa Mariyene zari hari, nanjye zihari, nari mbizi hari. Turavuga rero nitugerayo baradusiripure, nawe usange twibagiye gushimira Imana. Wenda tuzakora n'irindi sengesho ryihariye yo gushimira Imana nuko turi mu bihe bibi bya COVID, ariko nabyo ni ibintu tugomba gukora kugira ngo wenda tunibuka ko hari Imana yadukuye. Si jye jyenyine na Mariyene nawe, wenda ndibuka ko hari n'abantu benshi badusengeye bakambwira, nkaba ndi kuri dialyse umuntu akampamagara, na n'ubu bakimpamagara. Donc muri make nuko byagenze.
aha navuga ngo hejuru ya byose hari imana idahwanye n'abantu, hari imana itandukanye n'imyumvire y'abantu. Umuntu abyumvishe yakumva bikaze cyane, ariko ikintu cyose kibaho ku buzima kubw'impamvu, kubw'umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Ibyo byose hari isomo byagusigiye, hari n'isomo nawe byamusigiye, kandi hari n'icyo byaremye hagati yanyu kidasanzwe, kidashobora no gukurwaho, naho satani yazamuka n'amahembe ntashobora kugikuraho. Ibyo byo ndabihamya rwose mana yanjye. Wenda tugana ku musozo, hejuru yo kumva ubuhamya bwanyu, hejuru yo kumva ubuzima mwaciyemo, ndagira ngo numve side ya Marilene, numve na side ya Jean Claude, noneho ugire inama ugira urubyiruko. Ibyo ari byo byose ntabwo muri abana, ndizera ko mugiye dufite icyo twabwira abantu, ariko ibyo byose mu buryo bw'umwuka mwarabaye, n'ibindi byose igisigaye no gushiraho kashe gutyo. Icyo gihe muzampamagare nzaza, nifuza ko bizaba vuba rwose, mbega ibintu bizanshimisha. Hanyuma ndagira ngo kuri wowe nihe nama waha abana b'abakobwa badukurikiye none ahanga, either bari mu rukundo n'abatararujyamo, bifuza n'ubundi bazarucamo, n'inzira bazacamo. So ndagira ngo ugire inama umwana w'umukobwa udukurikiye ubu ngubu, umwangavu ugikura uvuga ati ngeze igihe cyo kwinjira mu rukundo. Hari ikintu kimwe nkunda kuvuga buri gihe, byabaye banze siroga yanjye, banze hari nabo bazavuga ati Marilene yavuze atya. Ariko icyo nemera mu buzima bw'umuntu, umuntu niwe udefinisa ubuzima bwe mbere yo kubuhereza abandi. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwawe iyo ubutangiye, kugira ngo ubukore neza ubanza kubumenya wowe ubwawe. Rero mpora mvuga buri munsi, mbere y'uko utangira gukundana, ibuka ko ari umushinga ugiyemo. Umushinga ugiye gutangira, umushinga uwo ari wose ugira ibihombo, umushinga uwo ari wose ugira inyungu, umushinga uwo ari wose ukubuza gusinzira, iyo ari umushinga wawe uha agaciro koko. Rero banza umenye urukundo ni iki kuri wowe. Umuntu wese, tugiye no kureba definisiyo zihari cyangwa ukuntu abantu bavuga urukundo icyo ari cyo, babivuga mu buryo butandukanye, kandi ugiye kureba buri wese abivuga bihuye n'ubuzima bwe cyangwa ubuzima yanyuzemo. Uyu munsi hari umuntu ukubwira ati urukundo ntirubaho, hari umuntu udefinisa urukundo nko kwitanga, hari umuntu udefinisa urukundo nko kubabarira, kuko nibwo buzima yanyuzemo. Rero umukobwa uwo ari we wese, umwangavu uwo ari we wese unkurikiye cyangwa se uri kutwumva, nabanze afate umwanya we avuga ngo urukundo ni iki kuri njyewe. Kuko hari definisiyo nyinshi. N'ubu munsi hari umuntu ukubwira ati njyewe urukundo kuri njye ntirubaho kubera ko runaka yarampemukiye. Ahubwo urukundo kuri njye ntibishoboka, ko iyo ngiye mu rukundo nsanga umukobwa dukundanye ari amafaranga nyaka, nkasanga kandi ayo mafaranga ntayo mfite, urukundo kuri njye ntirushoboka. Rero kugira ngo twirinde iyo mitwaro yose, cyangwa tubanze twibaze urukundo ni iki kuri njyewe. Numara kubona definisiyo y'urukundo kuri wowe, jya gukunda. Ni ukuvuga ngo banza wirebe, urebe urukundo ni iki ndushakamo, ni iyihe nyungu ndwifuzamo, ni iyihe bi yanjye mu rukundo. Kuko hari benshi twahura ugasanga ibyo afite ntibihuye n'ibyawe. Niba ugiye mu isoko ugiye kugura imipira, hari umupira uba ufite mu mutwe wawe, bitavuze ko hatabura n'undi mwiza ugura, ariko niba uzi neza gukunda kuhisha ijosi, ntabwo uzagura umupira urangaje ijosi. Rero iyo wabonye definisiyo y'ibyo ukunda, nibyo utanga. Wamara kubitanga, ubyakira nawe akagusubiza ibyo ukunda, kubera ko wamuhaye ibyo uba wamwihaye wowe, wamweretse uri we, wamweretse nka Muhire. Amakosa yanjye arayazi, nubwo twavuze ibyiza, ariko amakosa yanjye arayazi. Uko ndakara arabizi, uko nishima arabizi, ibyo nkunda arabizi. Niba nkunda kwiyambarira tufu, ntabwo azambwira ati kuko dusohotse ambara hota. Ni urugero nyine, namwiyeretse uko ndi, akwakira uko uri, anyakira uko ndi, anansubiza
ubuzima bwanjye uko buri bara rero mu rukundo cyane cyane abakobwa hari ubwo dukunda dushingiye uko abandi bakunze cyangwa uko babaho icyo kintu rwose tugikure mu mutwe Imana igumugisha cyane twagiye kwa Jean Claude twabivuze se byose wowe muri iyi mwebwe nk'abasongozi muri iyi ngewe ni muri rusange ariko wenda abasore bagenzi banjye banyumviye urukundo kuri ngewe ni umushinga cyangwa isomo rikubiyemo ibintu byinshi bitandukanye urukundo runyarwo rurimo Imana rurimo ubumuntu rurimo kwizera rurimo kwiyakira rurimo no kubana neza buriya ibintu byose dukora abantu bemera Bibiliya cyangwa se abantu bemera ko Imana ibaho bavuga ngo mu gitabo cy'intangiriro baravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye muntu kandi uwo muntu yaremye yamukuyemo undi abo bantu babiri bageze ku isi barakundanye kandi bakundanye badahuje nyine hanyuma Imana niyo itanga ubuzima ikanabwisubiza kubera ko iba yaraguhaye ubuzima kugira ngo ubeho ku isi ariko ugire ikintu wamarira abandi iyo rero winjiye mu mushinga wo gukunda undi muntu wagombye kumva ko hari ibyo mushoboye nk'abantu ariko hari n'ibindi mudashoboye niho rero Imana izamo ubwo ndi gutanga urugero ni mvuga kuri couple yanjye na Marirene hanyuma nkavuga ko urukundo ruzamo ubumuntu Marirene ntabwo yambaye impyiko kubera ko ankunda yambaye impyiko nk'umuntu wari ukeneye kubona ubumuntu nkabona ko ngomba gukomeza kubaho nubwo mfite ibindi bibazo byihariye yabivuze hari abantu benshi wenda nanjye njya mfasha wenda nubwo njye nabitangira mu kurugero nk'ubwo yakoze ariko nanjye hari ukundi mbitangira kugira ngo babeho cyangwa bakorerwe ibyo bakorerwa kugeza na n'uno munsi hanyuma icyizere cyangwa kwizerana Mariya niyo mba namwizera cyangwa ngo numve ko ari umuntu wa hafi yanjye niyo mpyiko sinari kwiyemera kuko twagombaga kubanza kumva ko Mariya ari wa muntu nkunda ariko yanama impyiko kubera ko nanjye mbishaka sibyo byarenzeho byo kuvuga ngo ngewe ndanamwizera cyangwa ndamukunda biza kugera naho nyine nk'uko nabivuze Imana nayo ibizamo kuko biragoye ko muzi ibintu 100% n'impyiko bayiguye ntirejegitinge urumva munajyane kwa muganga ko hari n'ibindi bintu tutavuze wenda Mariya naraza kwivugaho hari abantu biganye bamubaza bati se kumaranye imyaka hafi 3 nta mwana mufite nta mwana ubwo mwabanye muri hoteli birangirira aho ubwo na n'ubu donc ni ibintu byinshi ariko tujye twibuka ko turi abakristu kandi n'imishinga yacu tujye dushyira Imana imbere umuntu arateganya ibintu wenda turi abantu dushobora kugira intege nkeya ntabwo turi abamarayika ariko ibintu byose tujye twibuka ko hari aho Imana yadukuye kandi hari n'aho ishaka ko tujya ubwo rero nkanibuka ko nanone umuntu agomba kwiyakira uko ameze niba nkunda umuntu simvuge ngo afite ibi ngibi cyangwa se ameze atya cyangwa iwabo ni ahangaha ahubwo niwe ubwe nanjye ndi uku nguku ibyo mfite n'ibyo nawe ibyo afite n'ibyo amateka ayanjye arayazi n'ayenda yazi dushobora kuyahuza tukagira icyo dukora hanyuma icyanyuma ni ukubana neza kubana neza bisaba ibintu byinshi igihe ushobora kuba ufite inshuti zinze ukundi n'inshuti za Marirene zimuze ukundi ariko zansura wenda turi kumwe ntagire uko azishimira cyangwa nangize ntizigire uko nzishimira ariko mu by'ukuri byagombye kutubera urugero ahubwo tugatanga urugero rwiza ko hari ibyo dushoboye ndetse n'izo nshuti zacu nazo zishobora kutwigiraho nibyo rero nise kubana neza kumva ko niba hari ukuntu tubana na Marirene n'abandi bantu badusura inshuti zacu nabo bagombye kwinjira muri wa muryango wacu cyangwa muri bwa bumwe bwacu tugafatanya nyine kuba umuryango mugari mu magambo make n'ibyo ngibyo Mana yanjye we simbizi gusa ngira ngo inama murazumvisha kuri side zombi hejuru ya byose no kuri hari Imana itangaje hari Imana ikora ngira ngo njyewe ubwanjye mbigiyeho ibintu byinshi cyane sibyo kandi mukomeze buriya ibyo mwaciyemo
bibatere courage zo kuvuga imbaraga z'Imana yuko nta mana ngira ngo nta kintu twakora nta n'ikintu twageraho ibyo ari byo byose ibintu byose byagiye urugendo rwanyu rwabayemo Imana guhera ku itangiro kugera ku iherezo kuko iyo taza kuba Imana hari cyari bupfemo byari bigende gutya bikagenda gutya ariko guhuza ibintu byose ugasanga byose bigiye bihura wow nta kintu gisa nkabyo buriya hari ikindi kintu mise nibuka kakivuge sinzi impamvu kije buriya hari couple hari ikintu kimwe nshaka kubasangiza ngo cyabubaka kurenzaho buriya Marirene mfite inshuti zanjye nka Marirene Muhire nawe ni Muhire afite inshuti ze nka Muhire ariko niba muri couple mujye mugirana inama munagisha inama Imana mbere yo kugisha inama inshuti zanyu buriya nka Marirene hari ukuntu niyizina niyumva hari n'ibyo mba numva kubera agaciro Muhire afite wenda kuri njyewe hari ibyo nakora inshuti yanjye yumva ko bidashoboka cyangwa se inshuti yanjye yancamo intege cyangwa se yangiraho inama mu bundi buryo yego rero ibyiza ni ukugisha inama umutimanama wawe ukagisha inama Imana ukagisha inama uwo muri kumwe kurenza uwo hanze kuko uwo hanze ashingira kuko mubana kuko muziranye ariko mwembi hari ibyo muziranyeho nyabyo hari igihango mufitanye niyo cyaba kitarabaho buriya inshuti yawe ntago uyihereza realite totale kandi niyo ikugiriye inama ishyiramo realite ze sibyo rero couple nyinshi hari zisenyuka kubera inshuti zo ku ruhande rero buryo iyo ubana n'umuntu mutaryarya mwarabigize umushinga muhereje Imana namwe mukawujyamo neza rwose ntimukagisha inama inshuti zanyu mutarigira inama n'Imana mutaragisha n'inama Imana so navuga ngo iyo abantu bakundana by'ukuri bataryarya Imana iramanuka ikabana nabo pe uko n'ukuri kuzuye uko n'ukuri keretse iyo habayemo kuryaryana hagati yanyu nibwo ibintu bizamo rwaserera ariko iyo muhuje ye baba we naho inshuti zose zaba zibarwanya Imana iramanuka abana namwe ibyo nibyo nasoreza gusa Imana ibaho umugisha mwakoze cyane kandi murakoze kunyigisha byinshi mu buzima bwanjye Imana ibaho mukomeze mu byigishe n'abadaseka yuko n'abadukurikiye bari kwiga byinshi cyane ariko ntago turi busoze mwese muri abaririmbyi ndagira ngo mushake indirimbo numvishe muri abaririmbyi bakaze byatari ibyo ari byo byose ndagira ngo mpamya neza yuko hari ikintu kimwe gishimisha Imana nuko ibona abana bayo bayiririmbira biba bisa neza cyane bikaryoha so mumfashe rero mutitaye ko mbibasabye mubikore nk'abantu mubikunda mushaka karimbo muhuriraho ntabwo indirimbo twazibura rwose umunsi w'ibyishimo tugiye kuririmba Laudate ndumva uyizi Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. ndabikunze murarimba neza cyane hanyuma abaje kandi imigisha yose babeho n'ukuri mwakoze kutwakira n'ukuri ntabwo twagenda twashimiye reka tubivuze turashimira n'umuntu uri inyuma ya kamera the big boss wafashe hari akarabo bamugeneye hano akangaka ntake murakoze cyane dutumira namwe mukomeze muryoherwe n'urukundo Nyagasana akomeze ashinga ibirindiro muri urwo rugendo murimo kuko muzatubanziriza mwebwe byaje mbere nimwe babona namwe mutubanzirije nebano uko biri kose tuzaba inshuti z'umuryango ukuri kose muzaba inshuti z'umuryango natwe tuzishimira kubana namwe ukuri Nyagasani namwe abafashe mu rugendo murimo kandi mwakoze kutwakira dushimiye n'abantu bose badukurikiye Nyagasana abaho umugisha Imana ibaho umugisha mukomeze muryoherwe n'ibihe byanyu by'urukundo n'abakunzi banyu bye bye